ryo mu gitabo cya mwene Siraki. Bana banjye ndiso babyaye nimuntege amatwi, maze mukore ibizabahesha umukiro, kuko Uhoraho ahimbariza se w'abana imbere yabo, kandi agashyigikira ubutegetsi bwa nyina ku bahungu be. Uwashye se abahongereye ibyaha bye, nawe uhimbaje nyina aba ameze nk'uwihunikiye byinshi. Uwase azaronka ibyishimo mu bana be, kandi umunsi azaba yambaje isengesho rye rizakirwa. Uhimbaza se azaramba, kandi uwumvira Uhoraho azahumuriza nyina. Utinya Uhoraho yubaha se, kandi agakorera ababyeyi be nk'aho ari ba shebuja. Uzubahe se mu magambo no mu bikorwa, kugira ngo umugisha we uzagusakareho. Kuko umugisha wa se w'abana ukomeza amazu yabo, naho umuvumo wa nyina ukayarandurira mu mizi. Ntukishimire ko se asuzuguritse, kuko ikimwaro kimukoze bitaguhesha ishema. Ikuzo ry'umuntu arikomora ku cyubahiro cya se, kandi iyo nyina w'abana asuzuguye bibabera umugayo. Mwana wanjye jya ushyigikira se ageze mu zabukuru, kandi ntukamutera agahinda mu buzima bwe. Niyo ubwenge bwe bwakendera, jya umugirira impuhwe, ntuzamusuzugure ngo ni uko ukiri umusore. Koko rero ineza ugiriye so ntigera yibagirana, ahubwo izakubera impongano y'ibyaha byawe. Nugera mu makuba, Uhoraho azakwibuka, ibyaha byawe bishonga nk'amahindu yikanze umucyo. Utererana se azaba ari inkorashyano, nawe ushavuza nyina aba ari ikivume imbere y'Uhoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana.